kanya saa 7 n'igice afisa 8 niho apfuye rwose sinzi niba ari inzara niba ari iki ubu nanyi inzara yanyishye ubu ndashonje mu kanya ndabapfuye cyinjiye muri biro ari hakatisha arasotse tuntu umuntu arasambye asambye aguye bamwe guye birango akomereza amagenderamo birangira nyine tubonye yumye bakozeho basanga uyumura uyumye yapfuye nembera simbonyije kumutwara isanga yapfuye hano muri gare akicara yararimo araruhuka akabagize ibibazo akabayitabye imana numugabo uri mu kigero cy'imyaka 35 warucumbitse mu murenge wa Rugarika mu karere ka Kamonyi ku cyumweru ngo nibwo yaje gufatwa n'uburwayi gusa aha yaracumbitse bahamagara aho uyu mugabo akomoka bababwira ikibazo yagize bityo bafata umwanzuro ko uyu mugabo azataha akajya kuvurirwa iwabo mu karere ka Rulindo ahazwi nka Mukoto gusa urugendo nago rwaje kubahira doreko uyu murwayi ubwo yageraga Nyabugogo kicara ku ntebe yari iri hanze wari umuherekeje akajya kumukatishiriza tike ubwo yinjiraga yasohokanye tike agarutse asanga uyu mugabo wari urwaye yamaze kuhasiga ubuzima nk'uko aba baturage ndetse hari n'uwatanze igitenge cyo gutwikira umurambo wa nyakwigendera yabitangaje uri mugabo ashagwaye mbona kamufashe nyine yararembye cyane amusana mukurubana adashobora gutambuka aramuzana mwicaza kuri ya ntebe iri hari mukumwicaza wabonaga karembye cyane nyine acyagera uramusaza arumufite tumugira inama tuhamagara ambulance ambulance arangije guhamagara ambulance ubona ahumetse rimwe arayura ahita nyine tubona aranaze nyine yahisaba ndi mu muryango wa international hano busura urupfu radutunguye umuntu yaje azananye n'abandi bazananye gutega nawe ageze aha baricara bavamo abajya gukatisha itike binjira muri biro bamusiga yicaye hano ku gatebe ubwo nibwo uwari uri gukatisha yinjiye muri biro ari hakatisha arasotse tuntu umuntu arasambye asambye aguye bamwe guye birango akomereza amagenderamo birangira nyine tubonye yumye bakozeho basanga uyumura uyumye yapfuye nembera simbonyije kumutwara isanga yapfuye hano muri gare akicara yararimo araruhuka akabagize ibibazo akabayitabye imana abaturage bavuga ko atari ubwa mbere muri iyi gare haba haguyemo umuntu bityo umuntu wese waba ufite ikibazo cy'uburwayi kwinjira muri iyi gare yajya abyitondera dore ko wabamo n'abantu benshi akenshi ufite uburwayi ushobora no kubura umwuka nabwo bikaba byatuma uhasiga ubuzima abantu benshi bikunda kubaba hose uwa mbere uhaguye si n'uwa kabiri si n'uwa gatatu abantu benshi barahagwa rero bijya bibaho bakaza bicaye nk'abari kuruhuka bakahagwa narayirya ari umubyeyi uhaguye n'uyu rero arahaguye n'abandi benshi bajya bahagwa rero twavuga ngo pole ku muryango we uko bigenda ikigaragara cyo hano muri gare urabona n'urujya n'uruza rw'abantu umuntu ashobora kuza afite indwara imurimo itaramushyira mukuye nko kwa muganga akaza yagera hano wa mwuka w'abantu kongera muri ya ndwara ritarakira avuye ku bitaro akabura umwuka gusa nanone bamwe mu baturage nibavuga rumwe kuko hari abavuga ko uyu nyakwigendera ashobore kuba yazize inzara ubundi Nyabugogo haba bazima kubera inzara sinzi niba ari inzara niba ari iki ubu nanjye inzara yanyishe ni inzara kuko ubu ndashonje umwuka mu kanya urabuvuze ubu ndashonje mu kanya ndabapfuye kuri iki kibazo BTN TV yifuje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kimisagara Bwana Kalisa Jean Suveri gusa nibyadukundira ni inkuru ya Imana Ishimwe Pierre mu ijwi rya Jeremy Iradukunda ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali aba n'abaturage batuye mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Nyakariro kagari ka munini umudugudu Nyamitemeri bavuga ko babangamira ko badafite amazi meza bagasaba ubuyobozi ko bwabaha amazi meza aba baturage kandi ntibahwema kugaragaza ko ikibazo cy'amazi kimaze imyaka myinshi ubuyobozi bubabwira ko bugiye gukurikirana iki kibazo ntibugishyire mu bikorwa bagasaba ubuyobozi ko bwagira icyo bwakora bakaba babasha kubona amazi meza ngo dore ko kutagira amazi meza bibatera indwara zitandukanye harimo kurwara inzoka ndetse n'izindi ndwara zose ziruka kunywa amazi mabi haje amazi rimwe umuyoboro bitaga ayideri umuyoboro uza gupapana ubwo nyuma yawo nta mazi twagiye kubona ubwo mu gishanga twiyongeye ni ukuvuga yuko tugira indwara za buri gihe zihoraho tugira ingaruka cyane njyewe ni umuntu ukunda guhora ndwaye inzoka indwara inzoka za mibi ariko iyo nabuze amazi meza
nabwo birushaho kongera uburwayi tuvoma igishanga nyine ubwo ngubwo nta kunywa amazi nyine ubwo ni ukupfa kuyatekesha. Aba baturage bavuga ko kubona amazi meza bibasaba kutanga amafaranga menshi ayinjerekani bayigura amafaranga 200 nk'uko bano baturage babigarukaho. Ubu tugeze iyo tubonye nk'amazi ku muhanda ku igare ijerekani tuyigura amafaranga 200. Ku cyifuzo cy'abaturage basaba ubuyobozi ko bwagira icyo bwakora bakaba babasha kubona amazi meza kandi abegereye kugira ngo bajye babasha kurinda abana babo ndetse n'abantu bakuru indwara zituruka ku mazi mabi. Turifuza kugira ngo nyine tube twakwegerezwa amazi wenda nka robine ku muhanda nyine kugira ngo tuzajye tubona kuyafatira hafi. Kibaye ngombwa ubu Leta yari kuza uko ishoboye kose kubera tukabona amazi byihuse. Indwara nyinshi zihoraho zaba iz'abantu bakuru n'iz'abana cyane cyane nk'inzoka na malariya. Ku murongo wa telefone umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Nyakariro agaruka kuri iki kibazo cy'abaturage ntahwema kugaragaza ko abaturage bafite amazi meza ngahubwo ngo ibyo bakora ngo ari ukwigiriza nkana. Amazi meza turayafite mu murenge wa Nyakariro, abaturage bagerwaho n'amazi meza 89% ku ijana. Ikindi kiriho ni ibitelefoni, iyo mazi y'amazi ntibayafite mu ngo zabo ariko amavomero arahari bagomba kuvoma. Ubwo ni ibivomero atashake kujyayo akajya kuvoma ku gishanga kukagera buriya hasi wa nitemeri ni hasi muri cya gishanga kitwanya na Kicukiro. Hegura 200 wenda kubera ko yashatse umumotari yazana kuri no. Ariko amazi arahari muri Nyakariro. Mu bibazo dufite ikibazo cy'amazi ni cyaba nk'umuhindi mirenge yindi no kuri. Ni mugiye nubwo ubuyobozi buvuga ko aba baturage bafite amazi meza, aba baturage bo bavuga ko ikibazo cyabo cyo kutagira amazi meza gikomeje gufata iyi ntera ngo dore ko bigiye kumara imyaka igera kuri 20. Ubuyobozi buvuga ko bafite amazi meza kandi ntayo kuko bakomeje kunywa amazi y'igishanga akaba ari imwe mu bikomeje kubatera indwara zitandukanye nko kurwara amibe bya buri kanya ndetse n'izindi ndwara zose zituruka mu kunywa amazi mabi. Ngendi Imana Ishimwe Pierre, BTN TV Rwanda, mu karere ka Rwamagana. Ko utabona ufite nk'umuryango yigira Imana ukabona n'igihumbi cyangwa n'icyataruka bikagushakisha ko babona icyo habana n'umugore nyine, ariko nyine ibintu byarahindutse nyine birumvikana. Mbere muri yateganyirizaga covid itaraza ukaba wakwizigamira n'igihumbi, ariko kwizigamira sigari danje. Impamvu abantu baza nyine muri gare nibo baduha akazi, ubwo rero iyo imyaka yanze kwera amafaranga aba yarabuze kandi twikorera imiziko kuba nyine turashonje. Mbere buriya nk'umuntu yacyuraga nka 2, ubu no kubona senyi sani karahabutaka va nk'umuntu ufite umugore urumva nidanje. Uwe nidanje wangu nidanje kabisa. Nese twajyaga turya 300 umugese waguca 800 cyangwa icy'5 tujye kujya mugese ngo dutangire akazi neza turi muri modu dufite imbaraga. Umuntu noneho usigaye bikomeye mana impungu ngo ya spesiyali ngo bafanga mu 500 ngo gashyiramo igitunguru n'amavuta urumva ubwo noneho bya bijumba n'isenyesa na dodo nyine ntabwo wabwira mugenzi wawe ngo ngwino ukuyemo n'ikijumba na kimwe kandi wishyuye senyesa azi ko hano akora akazi ni ku ntambara. Ubundi n'uyu modoka niyinjira bose bagiyuka kese nkubeye nk'ubu ugiye afite abana babiri n'umugore mba mu nzu y'ibihumbi 10 mituweli ngo ni icyiciro cya 3 yego kandi ndwa niko nkanga ubwo ni ishuri 300 bya buri mwaka ku mwana wanjye umwe n'umugore mfite babiri ubwo nanjye wa 3 wa 4 ngaho nyumva ukuntu nzayabona ugomba gatagahunda uko zimeze hano tugagowe twebwe dore nuko badushyiraho imyaka dushaka umwenda twe imyenda yadusaziyeho we ukuntu tuyagacimbaguritse tuyazi ariko twebwe twatangiye kera ariko ntabwo twari twabona umuntu tugira inama twayishyuraga umuntu akayarya ngo ni umuyobozi. Ubu baduhaye poromosiyo ngo dushake umwenda mushyashya noneho dukomeze akazi twiteze imbere dushinga koperative igaragara noneho tujya muri ibyo bigo n'ubundi. Ibiciro hanze aha birakomeye cyane ntabwo tubasha guhaha kabisa. Ugahakomeye igihumbi wakijyana mu rugo cyangwa icy'5 ugasanga baguze nk'amakango ya senyesi akadobo kamwe bahaho udushyimbo twa 200 ibirayi bikabuga. Leta nayo izabigira uruhare kudufasha inguzanyo rwose bakaba baduha nk'inguzanyo kuko tubifite nka koperative. Urabona njye iwacu nawe hakurya imbazi umurenge wa Mbazi mu kagari ka Kabuga sinajye sirishoboye mu bakene mbambariramo ariko bakambarira mu bakiri kandi
ndumukere bashyira mu kicyo ya gatatu abaturage turaje bari mu kicyo cya mbere cyaka bibarafasha ko ya dutere impunga nyine natwe dora kazi karabuze badufasha ngo dutere imbere mu byukuri rero kuba nta marezo nkange mfite telefone yo ndyamye ubwo nta muntu wahamagara yewe ubwo ngubwo nange nta sinahamagara mbese ubwo kubura amarezo byangeza byinshi nange ndi umunyonzi nkunda kubona bampamagara ati ngwino utwara akaraka kanaka ariko hari igihe bidakunda ubwo mbese ni ukuvuga ngo amanetwork nyabana ndi nk'ikabuga cyangwa rugende nce zingi za gatare nta amanetwork ntayo aperezo nazo zo kuri MTN zo kuri Airtel zo nazo zamuka tukaya rweriya cyangwa tukajya rugende gushaka aherezo ingaruka ni uko utabona n'umuntu wahamagara wajya guhamagara umuntu wakabaye wamuhamagara uri hafi yawe ukamubona hafi yawe utagiye kure cyane kwebwe turifuza wenda nk'ubuyobozi bwaza bukaduha iminara hafi noneho natwe tukagerwa n'iryo terambere turifuza kuba dushakira umunara hano hafi tubona amanetwork aho nta network ihaba ntabwo hari ahantu bahagarara ubwo nawe unyeganyeze gato mu nyakariro nta network ihaba MTN imaze kutwubakira ariko nawe ntawatangira gukora neza ikibazo cya network twese turakizi no ku rwego rw'igihugu barakizi na MTN irakizi